ndamutse nkuze ya accident nyereye hariya umuntu wambona wamfasha ntari ubashe kwifasha yabona ameze gute ese yabona ikariso namba isa neza ese yabona hari ahantu nyine hameze neza afite isuku hataraje igihuru Hey guys, mweze mute nize komeze neza aho muherere mu cyo bigiye bitandukanye bigize isi. Umunsi wo mayo nangiye kujya nkora namba y'irinete ibintu byo kurwara umutwe nago twazabivamo. Sibyo. Hagari umurimo nyine nize uburwayi. Twaje kurwara amaso. Ofete nayo nayarwaye ariko nago nyine nakundaga kwambara irinete ariko ari ebana ngeze kurwara umutwe biba danje numvishe jo mundi bigiye kugaruka. Tarongera kujya kuzana rinete so nimfite za zacitse umwana ari azikandagiye so rero uyu munsi tugiye kwiganira ku bintu bijya bibangamira kwigana ku bintu byo bibangamira cyane cyane abantu bashakanye ugasanga nyine umuntu hari ikintu ubuzi neza ko icyo kintu kitabangamenye urumva ariko mu byukuri kibangamenye tuvuge no rugero nk'ikintu naheraho imbere yuko mbiheraho nabashuje haryara nkomeje kubasuhuza mbifuriza umunsi mwiza mbifuriza umugoroba mwiza bitewe n'igihe uri kurebera iyi video nkubwira niba ukireba ino video akaba ari ubwa mbere rebye please kanda kuri ako kantu ukore subscribe cyangwa sabone uraba ukoze cyane ukoze subscribe uba unshyigikiye mu buryo bukomeye none wareba video bikaba karusho kurushaho so rero nkomeje gushimira abantu mukomeje kureba ibiganiro byanjye mu nkunda nanjye ndabakunda cyane niyo mpamvu mba ndi hano rero mba ndi hano kugira ngo duhugurane ntago ndu muhanga muri byinshi ariko hari ibyo mbanzi nawe ugasanga hari iby'ubuzi ibyuzi rero kubera ko wenda utahita ujya kuri kamera bitewe wenda n'ubushake cyangwa se bitewe n'uko wenda utariho ushobora kwandika muri comment ukandika ukagira umuntu nyine ugira inama cyangwa se ugira icyo unyunganiraho nabyo ni byiza niyo mpamvu comment zajeho hanyuma mujye mwibuka no gukora like ya like nazo nawe nyine nkunda kwizobwira ko nazo ni sawa si byo ziradufasha tuba tugomba kubibabwira kugira ngo mutazabona nyine twacitse intege kandi tuba turi kugenda tubaganiriza ibintu bimeze neza bimeze ukuntu so uyu munsi nyine ibyo nari ndi kubabwira ni ibyo ngibyo ngiye kuvuga by'ukuntu umuntu aba agomba kwitwara umugore n'umugabo hari ibintu bakora ugasanga wenda arakubangamira ariko wenda umwe yanze kubibwira undi umwe yatinye kubibwira undi par exemple tuvuge n'urugero muraryamye nimugoroba nyine nk'uko bisanzwe nijoro murasinziriye burakeye hari byose mwarimu wenda nka couple mwaryanye noneho bukeye kwa kundi urabona ko kundi abantu bagiye gusuhuzanya mwaramutse mwiriwe bitewe uko hari abantu bashobora kuryama bugacya amasaha ya nimugoroba yageza saa saba bitewe n'uko bari baryamye batinze se so rero ikintu cya mbere kibangama ariko abantu badakujya bakunda kubwirana cyangwa se urumva ikintu ubundi kiriho niba ukundana n'umuntu cyangwa se muri kumwe ntimukishishanye mujye mubwizanya ukuri kuko hari ikintu wanga kubwira umuntu ugasanga kikugizeho ingaruka zikugiraho rero niki ni igihe usanga utangiye kugenda umuzinukwa cyangwa se umwanga cyangwa se wanga kugira ibyo ukorana nawe kubera ko hari ibintu nyine ukora juste kubera guhatiza cyangwa se kutabimubwira ugasanga byagezeho nyine bituma uzinukwa ku buryo niyo nyine ubikoze ibyo bintu uba wumva utabishaka bigatuma bibajyana muri mudumbi icya mbere urabona ko kundi iyo abantu babyutse hari ukuntu hari abantu badakunda kandi tureke no bisanga biragorana cyane ku muntu ashobora kuba nyine mwasomana mukibyuka tuvuge urugero umwe ntago ari brosa nawe ntago uri brosa cyangwa se ugasanga umwe yibroshe undi ngo ntago ashobora kwibrosa umva rero ugasanga ibyo bintu biraza kuza kubangama ni byiza ko ugomba kubyuka niba mwura mwa
kangutse ukamubwira mwaramutse nta nubwo ukwiye guhita umubwira ngo mwaramutse umureba cyane kuko nago ubizi neza ko mu kanwa hawe meze neza kandi niba ari ikintu kibi cyane ni ukuba wavugisha umuntu akumva impumuro mbi kandi noneho hari umuntu ubizi neza ko hari umuntu ushobora kubyuka yakuvugisha umva niyo yakuvugisha ari kure yawe ukabyumva ko kabisa bimeze nabi hari n'ushaka kuvugisha ntubyumve cyane ko ukabyumva ko ati brosheje nyine afitemo akantu nyine ko kuba atasukuye mu kanwa ariko noneho hari nubo biba bikabije cyane so byabikabije byabidakabije byaba ntagukwiye kuvuga ngo nge ntago njya myumva hari n'ukuntu nawe wumva ko kanwa kawe nyine atameze neza hari n'ukuntu undi hari ukuntu umuntu yabipimaga akagira ngo uvuga ngo inete zanjye nari nzishizemo umwuka so ugasanga rero icyo kintu ugomba kucyitaho ukagenda ukiborosa wamara kwiborosa na mugenzi wawe mukiborosa mwese hanyuma mukabona kuganira mukagira ibyo mwumvikanaho bitewe n'icyo muri kuganiraho cyangwa se nyine noneho wakenera kuko mwakwiyamburasa mukabikora ariko mwumva ko mwese mumeze neza kuruta uko umuntu nyine yakuvugisha ukumva nta n'ugushaka kumva nyine uwo mwuka wiwe kubera ko nyine ntabwo ameze neza urumva ubikora nkaho uri kwanga kubimubwira ariko ugasanga biri kukujena ariko nutabimubwira we arumva nta kibazo wenda numva we nta kibazo rero icyo ni ikintu abantu benshi bakunda gukora batazi neza ko bibangama ariko birabangama ubukwiye kubyuka kibrosa ukagira isuku cyabana ngo ngasuka noga bitewe ariko niyo muri bwirirwa mu rugo biterwa n'amahitamo yanyu mushaka wenda kutinda koga mwako mukabanza byuze mu kibrosa hanyuma mukaza gufata igihe cyo kujya muri dushe ikindi kintu couple nyinshi zikunda gukora abantu benshi badakunda kwitaho ubuzingo ni ibintu biraho ngaho bisanzwe cyangwa se ni ikosa ariko abantu bakabifata nkaho ari ibintu nyine ntabwo babikora batazi ko ari ikosa ariko nabyo ni ikosa tuvuge n'urugero umugore n'umugabo bien sûr ntuye kuvuga umugore n'umugabo mwaryamye mwakoze urukundo iyo tuvuze urukundo nyine ubwo urumva tubivuga mu buryo bwiza mumaze kubikora mumeze neza hanyuma ugasanga uburyo bwo navuga bwo kwiyongeza uburyo navuga bwo kwiyongeza mura izagira isoni urumva noneho ugasanga hari ukuntu nyine umuntu hari abantu biterwa n'ibyo bakora hari abantu bashobora gukora imibonano rimwe bikarangira hari abashobora kubikora inshuro ebyiri hashobora kubikora inshuro eshatu birashoboka ariko noneho uko kwiyongeza ni uburenganzira bwanyu ni na byiza si byo ariko ikosa rya mbere na mbere cyane cyane abadamu bakora urumva kuko abagabo bo biroroshye ko kwihanagura we bishobora kuba byamworohera si byo ariko biba bigoye ko umugore ntabwo ari byiza ko wongera kubikora hakirimo za gahunda nivuze muzimenye kubyumva ntabwo muranda kwirukana muri iki kiganiro urumva iyo ubikoze gutyo hari abantu buba bumva ari byo byiza kubera ko ntabwo biri bubasabe ngo gutegura gukora ibiki cyangwa se ugasanga umuntu ahise afatirana ngo kubera ko wenda mu gice cya mbere senda niko nabyita ntabwo byagenze neza umugabo hari igihe ahita avuga tereka mfashe umugore wanjye kugira ngo nabaze kuba ari meze neza ataba afite imishiha n'ibiki noneho ugasanga